Ndizera ko umeze neza, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro Ibanga ry'Ubutsinzi. Ndagira ngo dukanire ijambo ry'Imana dusanga hano mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo, ibice 19, turasoma duhereye ku murongo waho wa 26. Aravuze ngo: "Yesu arabitegereza, arababwira ati: 'Ibyo ntibishobokera abantu, ariko ku Mana byose birashoboka.'" Yesu arabitegereza, arabareba, areba amagambo, areba, ategera amagambo bavuze, arangije arabishyura, arababwira ngo: "Ibyo ntabwo ku bantu bishoboka, ariko ku Mana byose birashoboka." Mpawe message yawe uyu munsi ivuga ngo nze nkubwire ngo ku Mana birashoboka. Ibintu bidashobokera ubwenge bwawe, ibintu bidashobokera famille yawe, ibintu bidashobokera bene wanyu bose, ibintu bidashobokera amaboko yawe, ibintu bidashobokera umukoresha wawe, ibintu bidashobokera abana b'abantu, ku Mana birashoboka. Imana irambwiye ngo nze nkubwire: ku Mana birashoboka. Umuririmbyi umwe yuzuye Umwuka Wera yararirimbye, aravuga ngo: "Ibintu byose birashoboka, burya nta kinanira Imana, nta kinanira Imana." Ngo ibyo ubona byararenze ubwenge bwawe, burya ku Mana birashoboka. Burya ku Mana biracyashoboka ko abana bawe bakwiga kandi bakiga amashuri meza. Burya ku Mana biracyashoboka ko wakora mariage nk'abandi, nubwo umurozi ari cyo yakoze, akavuga ngo: "Ndamuzitse burundu, ndamuhambye, ntabwo azava ahangaha, ndamumanitse kumbure cyangwa ndamutaye mu nyanja, ntabwo azava muri iyi nyanja." Hari ibintu abarozi bajya bakora, nshuti y'umusaraba. Umurozi akakuzirika neza, akagupfundika, akagenda akagushyira ku ibuye, agata mu mazi, akavuga ngo: "Mutaye aha hantu, ntabwo azavayo." Umurozi akagenda akakumanika ahantu mu giti, akavuga ngo: "Ntabwo azamanuka aha hantu." Umurozi akagenda agacukura, akavuga ngo: "Ndamuhambye," akaguhamba uri ukiri muzima. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo ubona bidashobokera ubwenge bwawe, ibyo ubona byarenze ubwenge bwawe, ku Mana biracyashoboka. Ku Mana biracyashoboka ko Imana yakuvana mu maboko y'abo barozi. Ku Mana biracyashoboka ko watabarwa, abantu bose bagatangazwa n'ingeno utabawe. Ku Mana biracyashoboka. Ku Mana biracyashoboka ko umugabo yagutaye yagaruka. Wowe wabona bitashoboka, ariko ku Mana biradesiriya kotrebofayi, birashoboka. Melansonengenema, birashoboka. Ku Mana biracyashoboka kuko nawe wagira inzu y'iwawe. Ku Mana birashoboka. Hari abantu bavuze ngo ntibishoboka, ariko ababivuze ni abantu, ntabwo ari akanwa k'Imana kabivuze. Nagira ngo nkubwire ngo suzugura ibyo abantu bavuze ubona byo kuguca intege, kuko iyo umuntu ahagurutse hari aho agiye, ahura n'abamuca intege, ahura na ba Tobi, ahura na ba Sanibarati, bamubwira: "Ntabwo uzabishobora," bamubwira: "Wabivuyemo," bamubwira ngo: "Natwe twarabigerageje." Ntiwumve amajambo y'abana b'abantu. Imana irambwiye ngo nze nkubwire ngo birashoboka. Komeza projet y'iwawe, biracyashoboka. Niba hariyo projet wanditse, yikomeze, kuko birashoboka ko uzayikora kandi ukayishobora. Birashoboka kuko nawe wakora mariage nk'abandi. Birashoboka kuko nawe wagira adresse yawe nk'abandi. Birashoboka. Ku Mana birashoboka ko, oh la bonne shayini, birashoboka ko iyo ndwara yakira. Birashoboka ko ako gahinda karangira. Biracyashoboka. Yobu yarigize avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo: "Nzi yuko uri Imana ishobora byose." Nshuti y'umusaraba, ishobora byose igiye kukurengera, ishobora byose igiye kukurwanirira, ishobora leto seremako beneforia. Ndabona ugiye guhagurutswa n'Imana. Ndabona ishobora byose igiye kukuvuganira. Ndabona ishobora byose igiye kukurengera. Ndabona ishobora byose igiye kukuvanaho ako gasuzuguro k'abadayimoni. Ndabona ishobora byose igiye kugucira inzira. Ndabona ishobora byose igiye kukuvuganira. Wabuze kivuganirwa, nawe urabizi neza kuko wabuze kivuganirwa, ariko ishobora byose. Itajya irya ruswa sha, Imana ntirya ruswa. None se ninde wajya mu matwi yayo ngo aguteranye nayo, ayibwire ngo wimutabara, ntabwo akwiye gutabarwa? Nta n'umwe. Itabera, ica imanza zibereye, iyo niyo igiye kukurengera, iyo niyo igiye kugutabara, iyo niyo igiye kukuvana muri ubwo buzima, iyo niyo igiye kukuvana mu mfuruka z'isi, iyo niyo igiye kukuvana ahantu wari warapfuritswe n'abarozi, iyo niyo igiye kugutaburura ahantu wari waratabitswe, iyo niyo igiye kukumanura ahantu wari waramanitswe. Oh haleluya! Iyo ngiyo ishobora byose igiye gufata ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Hari igihe abana b'abantu badufataho amajambo, bakavuga ngo dufashe ijambo, bakagufataho ijambo. Ni ukuri kw'Imana, ariko ishobora byose igiye kukurengera, igiye kukuvana ku gasuzuguro, igiye kukuvana ku gakengerwe mu izina rya Yesu Kirisito, kuko ikuntumye ngo nze nkubwire ngo birashoboka. Birashoboka kuko wakizwa nawe. Nuvuga ngo ntibishoboka, ngo urabona ngo iwacu ntibakizwa, ngo hari karande, ngo hari ibyago binaniza, ngo hari ibya no, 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 biracyashoboka, biracyashoboka. Nje kukubwira ngo biracyashoboka. Birashoboka kuko wakizwa, birashoboka kuko wakorera Imana, birashoboka kuko wabohoka, birashoboka kuko iyo migozi yacika. Birashoboka, birashoboka, birashoboka kuko wabona nawe urubyaro nk'abandi, inshuti y'umusaraba. Birashoboka kuko ubwo burwayi bw'umugongo bwakira. Birashoboka kuko ako kagare ugenderamo wagahagurukamo. Birashoboka kuko ubwo bumuga bwasohoka mu mubiri wawe. Birashoboka kuko iyo diyabete yasohoka muri wowe. Birashoboka kuko iyo kanseri yava muri wowe. Biragerasemo, birashoboka, birashoboka, birashoboka. Birashoboka kuko nawe wasinya contrat nk'abandi. Birashoboka kuko nawe wagirirwa neza nk'abandi. Birashoboka. Ntabwo uzahora urira, ntabwo uzahora mu bihe by'ikigandaro. No, birashoboka. Gusa bishobokera umuntu wizeye, kandi bishobokera umuntu wafashe ingingo akavuga ngo ngiye kuba uw'Imana ishaka ko mbawe. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Data, ndagushimira kubwira ijambo niriherekezwe n'imbaraga zawe, rigira imbaraga ku muntu wese uryumvise, mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Icyo nagusaba ni uko wakora subscribe, ugakora share, ugakora like, ugapyonda hariya urutoki, ugapyondaho niba ukunda amavidewo y'iwacu, hanyuma ugakora na comment kugira ngo dukomeze ibi biganiro. Nimba ubishima, watwandikira hariya hasi muri comment kugira ngo ibi biganiro kumbure tubikomeze, cyangwa se ari icyo unenga ukabitubwira. Yesu akumpera umugisha, Yesu akugirire neza, kandi iyi videwo uyisangize inshuti zawe. Niwabikora, Imana iraguha umugisha. Mugire amahoro y'Imana. Shalom, shalom.